Ariko Zida, bino bintu, Zida, uzi amagambo wabwiraga mushiki wanjye uza kumufocusinga umukura mu rugo? Uzi igihe byasabye kugira ngo ugere aha ngaha? Uzi umwanya wanjye nataye? Uzi umwanya wanjye nataye kugira ngo nzaga muri uru rugo? Papa, natwe turasenga aho turi, tuba tuzuranye za Bibiliya, Bibiliya zose tuba tuzifite. Zidakora atambaye se? Yambaye neza gute ukurikije imyemerere dufite hano mu rugo? Gutya yambaye neza uyu Ese ni umukazana. Sister, waretse Ubwo se aramutse ataye ikintu hasi akunama, ubwo uri kubona bareba hehe? Ese ko yambaye ubusa? Wiki? Sister, ujya ugabanya Yambaye ubunyacyaha, ubusa. ujya ugabanya ubunyacyaha. Urabizi ko mu rugo batakemera umukazana Eh, wambara ugabanya gutya. ubunyacyaro. Urabizi neza, ntabwo ari ubunyacyaro. Uva ubwire. Erega harimo no kwiyubaha. Wamba baruka reka. Si- Ndeke kugusebya iki? Ndeka. Se uri kunjyana hehe? Mva, ese uri kunjyana hehe? Uri kunjyana? Reka nicarire hano, reka nicare hano amahoro. Bimeze bite se? Agwire. Byiza. Tumeze neza. Ndi Papa. kubona mudatuje se. Kariba wowe, kuzana gufasha. Samantha, uraho? Tumeze neza. Nzuzuza ariko. Komera. Tumeze neza. Meze neza. Zidane, uraho? Komera, komera. Ndabona twabonye n'abashyitsi. Byiza kabisa. Muraho neza ababyeyi, amahoro y'Imana abe namwe. Komera, komera. Mwari mukomeye se? Yego. Komera mukobwa. Meze neza. Komera cyane. Ni karibu iwacu. Hanyuma se mwari mumeze mute, Samantha? Karame. Meze neza. Meze Ubu neza. murabona nko mutakiriye abashyitsi neza, murimo murashwanashwana n'ubuki murimo. Sidati, Nta kibazo gihari. Ni umusore wagiye ugira inama mushiki wawe. Umukobwa asigaye agira ubugabo bwinshi cyane. Hmm? Uzi ko ari we mukuru. Hmm? Ntimushwana, ntabwo ari mu bashyitsi hari ukuntu mupfuye ngo babibone. Mujya ku ruhande mugakemura ikibazo mufite. Papa, nta kibazo gihari. Asigaye agira umutwe ufunze cyane. Wajya ugira inama mushiki wawe. Samantha asigaye agira umutwe ufunze cyane, ntabwo icyubaha. Ah, tube tubyihoreye. Hano ndi kuhabona abashyitsi byiza cyane ko badusuye. Bano bashyitsi se baturutse hehe? Ni abahehe? Tubwire gutyo tu. Ngo uyu ni umukazana yatuzaniye Zidane. Sorry? Ngo ni umukazana? Ngo uyu ni umukazana yatuzaniye. Ah, Sida, ni musheri wawe? Eh? Ariko mbo, Sida, wabitekerejeho neza? Bitekereje ko na papa ari icyo. Bizi rwose nifuzaga umuhungu wanjye ko wanyereka ibirori nanjye nkishima. Ariko nyine ubwo ntekereza mu rugo rwa gikristo twarakweretse ko ugomba gushaka umukobwa wera imbuto zikwiye abihana. Ese umukobwa kuko simbizi, ndabona wagira nta nubwo azi kwambara ijipo. Ndabona rwose wagira nta nubwo azi kwambara ijipo. Ko si kuko zita mbo iruhande rumwe pe ndishimye kubera ko ndimo mbona nabishakaga, nari nkeneye kubona umukazana unyereka inshuti yawe, ndumva nanjye nishimye mvuga ngo umuhungu wanjye afite ejo heza. Gusa kuko ku buryo wazana umukobwa, mana we, umukobwa kabisa, umukobwa watonoye inzara, umukobwa utazi kwambara ijipo. Papa wanjye. Ubu uyu mukobwa koko Urabona ni umukobwa ari umuntu icyo muzafondana ubuzima mukazamukana akagera ahantu akugeza, Kuko Ese papa ntabwo uba wumva uri guseba. Urabona papa wanjye, sibyo? Mhm. Umukobwa ni mu mujyi, sibyo? Yeah. Rega uburyo mu cyaro bambara nabo mu mujyi Ariko biratandukanye. umujyi ntabwo utuma abantu bata agaciro kabo. Tugomba kwiyubaka tukagira indangagaciro na kirazira z'umuryango nkatwe nk'umuryango wacu. Kandi ikindi wibuke ko turi mu rugo rwa gikirisito, twubaka ku ndangagaciro ya Bibiliya, ijambo ry'Imana. Kuko urakora ibinyuranye n'ibyo ngibyo kuko urabona uyu mukobwa koko, Ubu se ugiye guha uburere buhe mushiki wawe Samantha? Bene nyoko bose bazagukurikiza rwose. Na mukobwa rwose wumve ko ugomba kugira ibyo uhindura. Ntabwo ugomba kugira ibyo uhindura, nibyo rwose ni byiza, ariko ugomba kugira ibyo uhindura pe, sibyo? Wow, baby, si ureba nakubwiye iki? Mami wawe, sister wawe, brother wawe. Look, nakubwiye ngo iki? Sister wawe, mami wawe na daddy nawe gutyo bitangiye rero, gutyo ntabwo bizatuba amahoro pe. Urukundo rwacu turureke pe rwose. Famille ntabwo bakunze. Basi nzabigenze gute? Mbwira basi nzabigenze gute? Mbwira. Sister, sister, rekera, sister, rekera, sister, rekera, sister, rekera, sister, rekera, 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 sister, rekera. Ariko Zida, reba ukuntu ugiye mushiki wanjye kunyerera agira agahinda. Zida, uzi amagambo wamubwiye uza kumufocusinga kugira ngo tugere muri uru rugo? Zida, uzi amagambo wamubwiye? Zida, uzi umwanya nataye, uzi igihe nataye kugira ngo ngere muri uru rugo? Ariko papa nabibaze, natwe turasenga, twuzuranye Bibiliya mu rugo, na padiri ubwiwe ntabwo yamusora muri kiliziya ngo nuko yambaye nabi. Reka, kwambara nabi k'umuntu ntabwo ariko bimutera kugira kuba nabi. Ariko Mushiki wanjye, tugendere, tunigendere. Zida, reka buretse mbanze nkubaze. Mu nzu y'Imana, Wabaye iki? mu nzu y'Imana wabuzemo umukobwa mwiza? Neza, ibigenze bite? Wabuze umukobwa Bigenze bite? washaka ngo umugire Bigenze umugore wese? Nese kandi bigenze? Ntabwo ushobora kumva ko wajya mu rusengero Tuza guma hamwe, umva ibyo papa avuga. Oya, ntabwo ibi ngibi ushobora kubyemera. Man, Sinshobora baseriye, gushyigikira man. Baseriye, man. amafuti Baseriye. nk'umuntu ngewe usenga. Baseriye, man. Oya, ntabwo nabikora. Baseriye, man, baseriye, birakwera, baseriye, man.